Wambaye neza wacu nitwa Eric wacu ubu ngubu noneho ahangaha turi kuri front line cyangwa se ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo tuze kubasha gusobanukirwa n'ibijyanye na Tombe cyangwa se gufatwa k'umujyi wa Bukavu nk'uko ndi kubereka hakurya kabisa hariya uriya ni umujyi wa Bukavu. Muri iyi video iraza kurangira ubonye intare za Sarambwe cyangwa se abo bita intare za Sarambwe kabisa bivugwa ko zarangije gusesekara muri uyu umujyi wa Bukavu. Muri iyi video uraza kureba abana batoya b'abahungu bato cyane bafite imyaka 10 n'ingahe 20 n'ingahe bahagurutse kugira ngo barenganure bagenzi babo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se bazira kuba bavuga ikinyarwanda. Turaza kubabona neza nk'uko muri kubibona kuri iyi video. Nuko noneho ninjye wahibereye kabisa, ntabwo ari ukuvuga ngo aya mashusho nayavanye ibunaka. Nuko intare za Sarambwe zaje zije gusuhuza abaturanyi bazo hano mu Rwanda cyangwa se ku mupaka wa Rusizi nk'uko mubibona kabisa. Intare za Sarambwe zaje zije gusuhuza abaturanyi abo bazaturana nyuma yo kubohora uyu mujyi wa Bukavu, kubera ko ejo nari nabibabwiye ko umupaka w'u Rwanda na Kongo, ku ruhande rw'u Rwanda immigration y'u Rwanda irakora, ariko ku ruhande rwa Kongo ingabo ndetse na polisi bya Kongo cyangwa se FRDC birukanse batari bahura n'intare za Sarambwe. Muri iri joro ryakeye rero abantu benshi bagiye bibaza ati se bimeze bite ku mirongo y'urugamba, byifashe bite, kuko byatunguranye cyangwa se byatunguranye kubona intare za Sarambwe kuri iki kiraro kirekire cyo mu ntara y'Iburengerazuba cyangwa se ikiraro kimwe mu biraro birebire mu ntara y'Iburengerazuba, kuko ni ikiraro gitandukanye u Rwanda na Kongo. Murabibona iki ni ikiraro kabisa kinini, murabona ko intare za Sarambwe zarangije kucyurira cyangwa se zigihagaze hejuru basuhuza abo hakurya bababwira bati tuzaturana kabisa kandi tuzakorana neza cyane, nyuma y'uko tugiye kwirukana cyangwa se tugiye kuza kuba twakubita icyo bita abakatanyama babirukankana. Sinzi aho bazaberekeza kabisa, cyangwa se cyangwa bagiye kwemera kuza bafatanye kubaka igihugu cyabo kitavangura cyangwa se igihugu ugishyira hamwe. Rero nuko intare za Sarambwe zaje kuba zigera hano zisuhuza abaturanyi cyangwa se abanyarwanda. Murabibona ko Scovia Mutesi nawe yari yahasesekaye kabisa kugira ngo abashe kuza kuba yabagezaho inkuru ze, nkuko namwe muri gukurikira inkuru yanjye hano kuri Real Vibe. Nizere neza ko uri gukora na subscribe cyangwa se ugiye gukora share. Ni udakoze subscribe waba warahindutse, ntabwo waba ukiri umuntu mwiza, kandi nguhera ukuri umuntu mwiza cyane kabisa. Urabona aya mashusho nta ahandi hantu wayakura, nta handi hantu wayakura kabisa. Amashusho y'intare za Sarambwe hano ku Rusizi uko byari byifashe uyu munsi nuko byari bimeze. Nandi kubabwira nti n'abana bakiri batoya cyane, badafite ubwoba bwo kuba batanga cyangwa se bamena amaraso yabo kugira ngo barenganure bene wabo bari mu Rwanda, bari muri Amerika, bahunze bagiye hirya no hino ku isi ngo baze kuba babagarura mu gihugu cyabo cy'amavuko cyangwa se muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murababona rero ku kiraro, iki ni ikimenyetso simusiga cy'uko intare za Sarambwe zaje kuba zafata umujyi wa Bukavu cyangwa se umujyi wa Bukavu waje kuba waba Tombe. Aba ni abanyamurenge, uriya mu mama ni umunyamurenge kabisa, avuga ati mudufashe dusubire iwacu, mudufashe rwose, mu Rwanda batwakiriye neza, namwe turizera neza ko amaraso muri gutanga cyangwa se imbaraga mutakaza zizatuma dusubira mu gihugu cyacu cy'amavuko. Ngayo nguko rero nibyo narindi kubabwira. Nuko intare rero zimaze gusuhuza abo hakuno, ni uko zasubiye iwabo cyangwa se ni uko zasubiye muri Kongo kugira ngo zibashe kuza kuba zakiriyaringa. Ewana kabisa, urabona ko ari abana bafite gahunda cyangwa se bafite misiyo, ntabwo ari nk'aba bandi birukanka kubera ko bumvishe ibuye rihanuka. Nuko byari byifashe rero hano ku mupaka
wa Rusizi ijya mbere nuko byari byifashe abana batoya cyane ni kabisa bari kwitwara. nuko basubiye inyuma cyangwa se nuko basubiye inyuma basubira iwabo kugira ngo bajye gushyira ibindi bintu ku murongo. Naho zimbabwira nti rero mu ijoro ryakeye ibintu byacangacanganye kabisa, abantu bagiye kubona babona amashusho cyangwa se amavideo y'ingabo za FARDC, ingabo z'u Burundi ndetse na FDL na Wazalendo bagaruka mu mujyi wa Bukavu. Bamwe bati ku mbuga nkoranyambaga bati intare za Sarambwe ko byavugwaga ko zafashe Bukavu byagenze bite? Bamwe batangira kugira urujijo, ariko byaje gutungurana kuza kubona intare za Sarambwe mu mujyi wa Bukavu, kubera ko byavugaga ko byanga bikunda zigiye kugabwaho n'igitero simusiga n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se FARDC, Wazalendo, FDL ndetse n'ingabo z'u Burundi. Rero ibyaje kuba nkatwe abasivile ntabwo wabisobanukirwa, ntabwo wamenya uburyo ikibuga cyaje kuza kuba cyahengama, bityo intare za Sarambwe zikaza kuba zafata uyu mujyi wa Bukavu uri gukorerwamo urugomo rwinshi rw'ubujura, ariko intare za Sarambwe tukaza kwisanga tubona intare za Sarambwe arizo ziri gukontorora uyu mujyi nk'uko biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Nta mirwano ikabije nk'iyabaye Gisenyi cyangwa se nta biturika byinshi byumvikanye muri uyu mujyi wa Bukavu. Ibyo byose ntabwo twabimenye nkatwe abasivile, ntabwo twamenya aho ziriya ngabo z'u Burundi ndetse n'iza FARDC zaje kuba zarengera. Gusa hano ni kuri Real Vibe, iyo ubana natwe gahoro gahoro uzagenda usobanukirwa uburyo utundi duce twose tuzagenda tuba tombe cyangwa se tuzagenda tugwa mu nzara z'izi ntare za Sarambwe. Hano ni kuri Real Vibe, narindi kubabwira nti iyo udakoze subscribe kabisa, iyo udakoze subscribe nawe waba warahindutse ngo uhere kuri umuntu mwiza, ariko iyo ukanze kuri ako kabuto kanditseho subscribe ubushimangiye ko ukiri umuntu mwiza kandi ko utigeze uhinduka. Dore ngabo abahungu rero nuko basubiyeyo. Nge nitwe Eric wacu, nushaka unyite Eric wacu kabisa. Ndagushimiye cyane kubera ko wakomeje gukurikirana ibijyanye n'iyi video kandi ubashije kuba wasobanukirwa ko uko intare za Sarambwe zisa nuko zitwara ku mirongo y'urugamba. Ciao ciao.